Wampemukiye kandi koko aho twari dusezeranye kuzapfumbatana tugapfana. Uranze urampemukiye koko, none ngiye guhemuka. Ntabwo mbyemeye, ntabwo wabikora, ntabwo wabikora. We ntabwo bazankundira, we ntabwo bazatuma mbaho umaze gutabara mutaba koko. Ayiwe ayiwe data we, indurusu ndayihande none se ngo abashe muri aka kaga kangaratete ntabwo ari byo, ntabwo ari wowe wapfuye, simbyemeye. Urankunda ntabwo wansiga we, urankunda we, ntabwo wansiga we, ntibishoboka, ntabwo wabikora mutabazi we. Ntabwo wambipukira, reka nikomeze umutima yanda n'undi bitiranya. Reka njye kureba ko abasaza bo wenda babimenye. Ayo data we, mutabazi we. Bahata nditaka mubwira ngo aze tujye kumuteza utwezi akambwira ngo nibyo bapagani. Yarangiye rero ngo kwicuza uko byari byanditse. Byanditse ko mutabazi wanjye akinduka azize ku kiriya gikenye azerera shyano ry'umukobwa. Nta wundi niwe n'umuteye umwaka. Turamushobora yakitwa n'icumu. Turamuta hanze tuzatse mu muryango wose. Ni ubwoko bubi n'umushinga aragasoreza baja kumuta. Njye nta gatuza mfite, nta n'ururimi mfite. Nje ndamubwira yakumva inshuro ndamusohora. Yemwe abahano, ese kuzinzira uzenyera mu nzu aho ukiga ko ari yawe? Niyo ndu umaze kumusira ingumbi. Sohoka dore ngo karakanura amaso turamo gukurikiza. Nta soni. Ahorere gumye yirate gusa. Twirirwa se ntuturuzi. Sohoka ndabona usa n'uwaruzi uko biza kugenda utegereje itangazo kuri radiyo. Sohoka ujye gutera hasi umurambo aho ugarama i Kigali. Niwe yari yaragiye guhahira. Apfata biriya yo kanyago. Sohoka gasohoke butsinzima. Dore mbese ko kari ifuso busa. Vayuza. Wewe bamuguha umuryi. Ndakubwira ndi umugore nigakuswa. Tuba nimbazi amaguru yihetse imandwa ari injiko. Nigikenyera gakenyuka. Nta muri twe. Uwo twabyaye tugiye kumucukurira. Ndahunda zizure si wowe washanuka. Ararara. Ariko ubwo urarira. Uratera imbabazi rero. Uratera isoza ahubwo. Shoza atera ngo uracakungura ngo natwe ducende. Sha. Dure wisobokwe nako ntakiriwe. Dure uyu musaza usandaje amara. Urugenge umwana wacu mutabazi nzamuhore uragapfa tuga. Ariko kuko mwaretse unshinyagurira bigeza. Mwese kuntera agahinda koko. Waraga ahura n'icumu. Bose yire tuze kubiza mu murambo. Mbabajwe na bike. Kubona mutabazi wanjye abaye umugwagasi koko hejuru ye. Atamurongora ntacyo babaye. Ni wowe nyine. Ndeke mu ndorera. Usahoze hora zica ninjye bagiyeyo. Harya harashize igihe kingana iki mubana? Cyahehe cyahehe. Nta amezi abiri n'iki cyarashize. Yatarongora. Dore yatarongora uyu mushingwe kazi. Ndituma tumwe. Ajye ndivugira ko niyatarongora ntiyari gupfa azize gukubirana ngo aje kureba za bagore be. Ngaho ijoro n'umunsi. Abahuye na nyamunsi. Ariko gira tugiye uraba wishimangaza nikaye. Kandi dore n'amafaranga y'imodoka kuyo yakugemuriye. Nduke kikwana ndi twateguye. Rega ntubicire inyeri. Ashano. Kuva yamuzana nta faranga rya mutabazi nzi. Nta gacupa, nta kenda, nta gahaho. Yewe nyina we yarangeze ahamanuka ngo arayampa nkayamarira mu kabari. Yewe reka mukenye ni mu gihe. Yaramukoze ko. Ni mwoya twe kuryana koko hejuru y'intumbi. Tuzaba twiyerekana uko tumeze nyuma. Ko muteye biragayagaya. Zakuzana ibyo bagusabye nta kintu cyo gutesha igihe. Kamwe komeza gushinyagurira watabaye rwose ni mubanze mu amahoro. We dutesha igihe. Badutesheje umwana ugose ruto. Uragahura n'amacinya. Rwose nigendere ndabona. Genda genda urankoreye. Genda. Undi yeka. Hagiye data. Undi yeka. Maze rero Gasimba ndabyumva. Wihangane niko bigenda. Wagira ute? Duhangwa no kuva gutabara. Maze uriya Mukenya tugahita tumukatira urumukwiye. Nuko umwamagana akagenda ubutagira impamba ye. Ubutarura inyuma. Reka ndagiye kuturimbura. Ndumva amategeko atatuma tumusenda ngo tumumeneshe kandi ari umugore w'isezerano. Ibyo ntaco. Hari umwana se yahabyaye. Ashwe waheze. Ngo yitwe kubindi umugabo asize hari ibyo kuzamutunga. Reka ibyo tubyihorere wa mugani we. Erega shenye ibyisi biravuna. Biravuna koko nuriya Mukenya aratuvunnye ngo ni umugore. Ahubwo natekereje ko namushyingira uriya Mutabaruka. Umvara. Maze agahita afata ibya mukuru we ntihagire ikigenda. Ubwo se urashaka ko nawe akenyuka? Oya nanone. Urashaka ko akenyuka? Oya da. Nawe ubanza utagitekereza neza. Ngo murumuna we. Ko ndumva umuntu usuhuza. Banza baje gutabara ubwo ngubwo. Warangije kwitegura ze tugende. Kandi wihanagura amarira ntugende umbyinekaho. Biranira gukomeza kubabara. Naho yemwe. Muraho namwe. Mukomere kandi mwihangane kugenda. Yego. Muraturuka ese mwana wa? Ese mwamenye iryo shyano twagushije? Ndetse Kigali nkorana na Mutabazi. Ingombe ndiyobekana koko. Ukorana na Mutabazi? Nkorana na Mutabazi. Wakoranaga nawe. Uvuze ko nyirugo yapfuye ntabwo ari bumwishe. Twakoranaga muri Minisiteri y'abakozi ba leta. Akazi kanjye no gutwara imodoka. Yewe nta kintu nababwira ukuntu twakubiswe n'inkuba. Yari utazabaho koko. Twese twamukundaga. Ntawe yangaga buriya. Niko bigenda mwana wanjye. Mugira neza abaho. Banyohereje rero kubatwara. Yego wese uvuyeyo ngo byaba byagenze bite? Kino gipfayongo. Urabimenya se umuzuri? Cacekaho. Tugire tugenda ahubwo. Ese sha ufite imodoka dukwirwamo twese? Ese nyine ko nakubajije. Dore uyu musaza tugomba kumuherekeza tukamushyigikira. Muhumure nta nahabi yakare yaje. Nta ngorane bose barabona umwanya nazanye kamyonete. Ibice muyigendemo mujya gutabara. Ibavunagwe. Tuyurire imodoka we. Ntimureba hari Musambira. Hari umuntu yunamuka akayumva. Ngaho yagaritse imbaga. N'ubu nahanyuze ubu hari urumodoka rwose ubu ngubu ntiwamenya ubwoko bwarwo rwononekaye biratinda. Ndahabona aho kanyagwa baraharahiriye n'abahamaza abasumari. Umva nawe ikimubabaje. Abashiya kwisi ariko umwana wanjye akabaho. Aho nkabashuma haragashibanyirwa ku giti. Ako mwacecetse ko mwese muri mwese kuko nta wundi usha agahinda ko murabiterwa n'iki? Yewe imodoka barimo ni tagisi yazamukaga ihura n'indi imanuka yasaze. Maze rero ibura rutangira mbese feri ishaka guta umuhanda ishaka guhunga abashoferi ubu nabo maze nyine birakocorana kubera iyo yaturukaga i Kigali igenda yunza kiruka gatabaye itazigana. Reka Imana izababaza amaraso yacu nibakomeze batwice bagende tagisi irantemukire. Muraho Gasimba muraho. Muraho namwe muraho. Yego. Mukomere. Murakomera Gasimba we. Yewe. Twari amahoro uretse aka kaga duhuje. Nimukomere iby'isi ni amayobera. Rimwe na rimwe bigahinduka ubundi bigahinyuza intwari none se twagira dute? Agira ute se ko? Oya ni mwiyumanganye niko iby'isi bimera. Twagira dute se wowe ukubibona koko ngajuru? Ahubwo ni mukenyere tujye Kigali hakiri kare da. Nta kundi bimeze rwose. Usanze twari tugiye kuzana umuramboga. Dore umushoferi ku kazi batwohereje. Nabo bakoze shenge. Maze sha. Uzambwirire minisitiri ugutegeka. Minisitiri ngo urakoze cyane ngo akagira Imana. Dore uzamumereye umukono urumva. Erega wowe uracyavuga. Ubuze minisitiri namuturuka hehe? Si wagutumye minisitiri? Awi igikeri kiti impuriye n'ibiguruka. Aho rero. Hewe. Ngize amahirwe nsanga mutaragenda. Hari n'abandi bagabo babiri turi kumwe basigaye hanze aha ngaha. Aka ni akaga rwose. Turajyana wowe kabyara we. Hagira ute nibaze tujyane. Yewe nta kibazo ubwo turajyana. Nyarugenge we genda urampemuje pe. Kubona ntarayigenda nkayigana njya guheka ikiba cy'uwo nibyariye. Urakagendera kuruha. Ngo ni ukugenda nta bundi buryo. None se kugira ahubwo tukagenda. Ni ukugenda rwose. Tugende. Ubwo mu gihe tugende tujye kureba imodoka. Tugende. Bose tugende. Ihangane uze tugende. Nawe ni ukwihangana ni kwemera ni kwemera ubuzima bwawe. Arara ijoro pe rigatandukana taguhetse na gatoya. Wamane buri kintu cyajya gituma mbona udutatsi koko. Data mbega ijoro nibuze n'ubundi abantu bazaga kurara hano bakamfasha ijoro baganira. None bamaze kundambirwa bose bisubiriye mu ngo zabo. Ubuzima bwabo burakomeza uko bisanzwe. Ejo bazaba bibagiwe uwapfuye batibuka n'uko yitwaga. Si ubu ntera imbabazi ninde njyewe nakwicecekeye. Agahinda n'injye ukihariye njyenyine. N'abariya biha kumundushaho urukundo ni ukubeshya. Keretse wenda nyina wamubyaye we niwe ufite igishyika mu nda. Ariko mahe nibuza niba nawe afite umugabo we. Naho njye nzarinda nipfira. Icyumweru kirinaze Mutabazi agiye. Ese mama ubona igihe cye? Reka ndebe. Ijoro riracyari mu gicuku. 11:00 ntiraganya kugera. Ndebe na radiyo Rwanda ntirafungura. Saha yanjye nari nazengurutse kureba niba ewe ni 9:00. Data we sindageza hehe koko? Kurara mpuma mu nzu njyenyine koko nzageza ryari? Urajya gucya mbavu zabaye ubushye. Nta gatotsi habe namba niyo nagira nte. Genda Mutabazi urampemukiye. Nsize mu kangaratete pe. Iyo ujya kwipfira tutarabana agahinda kaba ari gake. Ngize kubura umukunzi, ngize gusigara mu bantu banshinyikiye amenyo. Mu bishagaga bigiye kundya pe. Ye kundya mpagaze ngo mbakenyeye umwana. Se mbaye wande koko? Nzambaza nde? Nzabandwa izande? Harya Mutabazi yari yarabandiwe nde? Menya ari mutijima. Reka mbariwe nibwirira. Cyose mubyeyi mwiza, dore umwuzukuru wawe aje agusanga. Niba koko upfuye aba adapfuye akaba ari maso, ntega amatwi nkwibarize ngira icyo nkwisabira. Mubyeyi mwiza, ndagusaba gucubya uburakari bw'abawe wasize ku isi. Hari na data bukwe wankundaga bakaba bantoteza nzira uwo nakunze. Umwuzukuru wawe watabaye waje kugana iwabo wa twese. Cyose muzira guhemuka, kuki imfura zawe zishaka ko ndira, zikanesha, zikankangaranya, zikankura umutima ntiteguye, ngo nimve hano ngo inyuma y'ishyamba. Ushaka kubatetesha bo baba bashaka kuntetereza, barashaka kwigabiza ibiganza byanjye kandi narabigabiye Mutabazi. Bampenda ubwenge ngo ndi umwana sinzabimenya. Mubyeyi, mfite agahinda gahindanya kubaho kwanjye, ndakagutuye ngo mbarize abakuru mu bana aho tutageze amaso, mbariza ruhanga ruhunze urukundo, mbariza biganza bigaba amahoro, amahoro yeze, mbariza mutima ubazi itaringaniye, uti Kamariza arazira iki? Baramutse Kamari. Baramutseho. Baramutse. Baramutse. Nta miramukire. Ye kubera iki? Naraye nkanuye wonkereyeho. Ahubwo naraye numva wivugisha nkeka ko wasaze. Ese agahinda ko ntikasaza umuntu. Reka ibyo jya ubyikuramo. Ngo nikica akagira mubi. Ariko nari natewe n'umuzimu w'urukundo ahari. Ariko kuki ushaka gukomeza kwitonika? Ibyo rwose jya ubyikuramo, wapfuye aba yapfuye. Bishoboka. Gerageza rwose umwibagirwe. Wikomeza kumutekereza. Vikuzimu rwose ugibura. Dore ndahari kandi ndashaka ko urahari se uri umugabo wanjye. Kurikira inyeri se ntibishoboka? Ntibishoboka, birashoboka. Dore ejo iminsi 8 izaba yinaze. Niho rero hazaba imihango yo kwera maze ukarangiza igihe cyo kwirabura. Nzarinda nipfira nkirabuye. Ko ngo iki? Kandi ngambiriye kukweza. Ndakomeje rwose kandi na data twari tubivuganyeho. Twasanze ari byiza ugumye mu muryango maze tukabana. Si byo se? Wenza naho. Oya, wigira icyo usubiza haracyari igihe. Abantu ni abahebyi koko. Kubera iki se? Bazirikana amagambo yavugiwe hejuru y'umurambo ngo ningire nsohoke ngende utarora inyuma ntagira impamba. None ngo ariko jewe nta jambo ribi ryanturutseho da. Kandi n'uwaba yaravuze ijambo ribi byatewe n'umubabaro. Rwose ntabwo yarakomeje burya. Yehorera. Dore data yaribajije asanga rwose byaba byiza ko twabana. Abinkojije rero asa n'uworosoro wabyuka agasanga nanjye rwose bindimo kuva kera. Urarota se cyangwa? Ngo ndarota nta kizira gihari rwose. Byarahoze kandi birasanzwe mu muco wacu ko umupfakazi bamushumbusha umugabo wabo, bakamuha umwe muri mbaramubi. Nta gitangaza rwose gihari. Risubiza aho rivanye. Nyamara nibyo kandi ni byiza. Gusa urabihakana. Ese uretse umubano n'umushyikirano bigenda biva mu Banyarwanda bitewe n'umuco w'abazungu, ubundi umugore si uw'umuryango. Iyo umugabo rero adahari, abagabo babo baramufasha muri byose bakamwubakira, abana bakarererwa hamwe bakaba umuryango. Mbabarira tureke icyo kiganiro di. Oya ndakomeje da. Ntacyo mfite ntakigusubizaho. Umutima wanjye uracyafite ishavu ryinshi. Uko iminsi igenda ishira niko ishishimura ibisigire by'agahinda natewe n'uwo nashatse. Tubicumbikiraho ariko nzasubira mu byubure, urumva? Nzasubira mu byubure umaze kugarura umutima utekereza. Ubu urabona nta bwenge mfite butekereza. Ariko windakarira. Sindakara nk'abatindi. Ntibikabeho rwose. Ndababara nkagira agahinda ngashavura ariko sindakara. Ni ukujya wihangana. Mbabajwe nuko wasaga n'unkina ku mubyimba ushaka ko nibagirwa uwankunze. Oya wivuga menshi rwose ntacyo mbajije. Harimo gishisha ntavura. Ibyo ari byo byose ariko ntacyo uzamburana, si byose? Wihogora rwose buri nzajya ngusanganiza ubwuzu kugeza ubwo uzuzura nanjye. Si byo? Ariko se nkawe uragira ngo koko mbigirene? We ntatira urukundo kandi nje ngusanga ngambiriye kugoza. Nkakwibagiza agahinda. Rwose windebera ku rutugu kandi nguteze ibyiza. Wanze ubikunze rwose nzabigutura. Uracurangira abahetsi. Uracurira ncumbagira, ntabwo tuvuga rumwe. Uzahozwa nande se mwana wa mama? Ko ndeba amaso yawe yanga karasimira se y'agahinda kagutera ipfunwe. Urabona uzahereza hese nyabucwa. Uzahora wigunze. Nawe reba warahorose usigaye usa n'umwite bahari uruku. Erega nanjye sinjye. Ubundi bwo nta gahinda. Ubuzima bwanjye bucana n'umuseke bugasesera mu icuraburindi ry'ibitekerezo. Oya ibyo ujye ubyikuramo ariko. Ubwire bukaza nkuza agahinda. Ariko kuko nzaherezayo. Oya wihogora rwose ujye ubyikuramo. Yewe ngaho genda wirirwe. Yakutabara ibigutegereje. Mbese ubundi konje yawe izashira ryari? Uwo natabaye nkundiye ni wowe ubundikiwe n'ibitekerezo bikubuza guhumeka no kubaho uko bikwiye. Nkundira ngo uhoze amarira, ngo utoze ubuzima bushya. Ubuzima busa n'urusaro rubengerana nk'amazi ya tiki ku zuba ry'agasusuruko. Ngaho wirirwa ndabangaruka. Wirirweho mutabaruka. Ndabangaruka nimugoroba ngerageze kukwibagiza iminsi mibi yagukwemuyemo umunezero. Yewe sinzi ko nzagarura. Byose ni wowe ubyitera. Ubuzima ni bwiza niwe wanga kubaho. Fungura amaso urebe, fungura amatwi wumve byose, byose biraguhamagarira kubaho. Izuba n'imvura birakuranwa bikeza imyaka tukabaho. Reba imisozi myiza igukikije, ari ihanamye, ari isutamye, ari ishinze. Reba ikirere kiresa umwuka mwiza duhumeka. Reba abana b'inkurikirane baririmba bahuye inka. Dore n'abandi bajya kuvoma. Dore izuba rirashe mu mucyamo mwiza wa gasoro. Imirasire yishoye ku bibabi n'ibyatsi mu bushorishori bw'ibiti byivanze n'imitako ku isi dutuye. Dore urusaro rw'urume ruyoyoka buhoro buhoro. Dore imirima ikenyeye imyaka. Dore abahinzi bashotse ibishanga. Dore ababyeyi bahoza abana. Ibyo byose niwe byaremewe. Ibyo byose birashaka kuguhoza. Kamari, ibyo byose ni ibyawe ndabigutuye. Wikwigabiza agahinda kandi uri muto mwiza uzira gushavura. Kamari. Karame. Cyono wirira wihogora ndahari. Humura rwose ndagukunda. Ibyo byose ga ntibigira uko bisa. Gusa iyo bisanga nta gahinda mfite. Ako rwose gerageza kuhikuramo. Cyakora nkwemereye ko ngiye kwibaza ku byo umbwiye. Cyo genda nzagusubiza. Mbanje kugushimira ko byakiriye. Kandi rwose nzagufasha uko nshoboye. Ntacyo uzamburana gifite. Ndagushimiye nanjye. Ngusabye kumporera. Nzaguhorera rwose uko nshoboye. Ugahosha abanzi bamvuga ko ndi igikenya. Nkize ikimwaro banyaritse ku maso ngo amoko yacu acuranya munsi. Ngo dushatse bucya yapfuye. Mutabaro. Nkize isoni bansarika kubera ishyari. Horashira impumu. Nzababwira kuri uwera imbere y'Imana kuko batazi ikirezi cyiza gitanaza umutima wawe. Ikibyimba banteye kimbuza guhumeka, kikambuza ihwemo, kinkubitira umwotsi uhosha uyu musonga, umbuza gusinzira bugacyangenda ndagatwa. Kamari humura rwose. Nzagufata ukuboko ngutize imbaraga, ushinjagira utuze aho gushingukana agahinda nk'uko babyifuza. Rwose ndengera ndakwinginze, wondusha agatuza. Ntacyo uzamburana rwose mpari. Mbariza icyo nzira gituma mba igicibwa. Bambariza icyo nkwiye, bankanira urunkwiye. Urumva? Bambwira ko nanjye nifuza kubaho nkunzwe, ngateta ngatoneshwa, ngasa n'ugira iwabo. Urumva? Igihe nashatse niho habaye iwacu. Sibyo se? Nibyo rwose. Bambwire ko ntanzika izenga mu mutwe wanjye. Ndumva ninaniriwe. Icyo nifuza ni ukubaho nk'abandi. Uhumura rwose umutego bateze nzawutegura. Ntabwo bazaza gutamba ineza ku mbuga iwawe mpari. Nta ntari zadukanga. Nzabamenyesha ibanga ryuje ubugome bwo kwasamira abere bazira icyaha. Ndabizi neza nta nzigo irangwa iwanyu, nta mwaka umutera muri abagiramana. Uwahacumbitse arahakunda, akahasibira akahanywana. Kamari. Karame. Ndagiye. Ye. Ariko unyizere. Ndakwizera. Ngaho ugende neza. Wirirwe. Wirirwe. N'icyo ushobora kunkorera cyiza. Ukizirikane. Yego. Ye, urakoze. Uraho mwana wa? Ngaho ndaho. Cyo si mwana wanjye uzabaho uti muri ibibazo by'inzitane? Ntacyo mbaye. Meze nka ka gapfunyika ka kabutindi ngo barenze urugo kakigarukira. Amagambo yahavugiwe sinayagusubiriramo ngo nzayarangize. Yewe ndi mukuru bihagije, ntacyo wakwirirwa umbwira. Numvise ko umuryango wose wameze amababa ko bashaka kukumenesha. Ko nyagasani. Nyamara ariko nabona agasobukwe ntacyo abivugaho cyane da. Yenda ni ukubera agahinda k'umwana we. Naho abandi bariyasiraga baritsira. Ahubwo nabonaga rwose ko nzasanga baragucishijemo umupanga byanze bikunze. Yewe n'ubundi ndinzwe n'ubugenge. N'ubugenge kuko mwana wanjye. Buracya ntibwira, bwakwira ntibucya. Iminsi igahita. Cyakora none nduzi ndaho da. Yo. Warapfuye urapfurikwa rwose. Ceceka. Sigaye wanitse amahara nk'imbwa y'intozo rwose. Niko. Ntacyo kirya pe. Njyase yewe dore nyoko yakoreje ipfukire y'ifu y'amasaka n'inkarago y'amavuta y'inka. Maze tugerageza kurya rwose uturunge yenda hari wazagarura kabiri. Nuko yakoze. Ese ubundi ntawe ujya uza kukuraza? Yego nyuma mama njyenyine. Ariko nanjye ndateta. Bazakuraza se bageze hehe? Mbere niho abantu bazaga kurara hano. Nyuma y'icyumweru barikubura nyine baritahira. Keretse mutabaro kuriya mugabo wacu nyine niwe wakomeje kuza kurara hano. Aho bigeze nawe ndamusezerera. None ndamenyereye. None se ari gukomeza kumenyereza nabi. Ejo yakwisubirira i Kigali konje irangiye nkagirane. Bazayigusangamo bakwicabukanya kwawe. Ntacyo bakintwaye ndaganje. Ahubwo nsigaye mbona bashaka kumfata neza da. Bamfasha ubu nk'umunoga w'amata. Ngo baba bagambiriye ahubwo kunshyingira mutabaruka. Ngo akundaga abana ibintu mukuru we yasize. Kugira inkuru. Inama yarabaye da, sarujujwe kandi. Urumva? Uzemere ntuzazuye hasi. Yego mana. Nawe ugiye kumbera nkabo. None reka ta. Ahubwo mwese nzababisa nigendere. Bagabana ibyabo sibyo ngambirije. Nimwumva. Uwo nari nkunze ntiyakunze ko tugumana. Kano kaguryi uzagenda sujye. He? Wenda nzishore no muruzi nta gahinda. Wasaze si? Hora zibaho. Ajya. Umva. Gusa kwiyumanganya ukihangana. Umvise? Se wa mbere ugize akaga. Ibyo rero byivanemo rwose. Uranyumva? Ndakumva. Haryo uwo mugabo wanyameza ati kisimuzi neza uretse kuba twarahuriraga mu makwe yanyu. Ntabwo namwitegereje cyane. Ntabwo yakunze kubina. Yiberaga i Kigali nka mukuru we nyine. Impamvu ntari munzi ko. Cyangwa ntiwibuka ko kera yajyaga azi iwacu kunsura. Burya se ko kari kakiri akana. Sinamenya ko ari wavumbutse muri uriya musore w'ibyanwa bingana kuri. Icyakora mbona agira impuhwe da. Ese mwose zikugirire? Nubwo niwe wahise ko mweka zikugirire. Ikizakurikira kizwi n'Imana. Ntuzi icyo agambiriye kugeza irwe yagungu. Reka ibyo. Ariko sigaho. Bikomeza kwipfayonza. Dore ndabyina mvamo. Ugace kibunguhunga amahirwe uhunga umugisha. Irangira gukomeza kwabwa n'ibyo bitekerezo bibi kanguka. Humuka. Urumva? Tegera mu kuja kwakira. Reka kwigunga mu mwijima y'ibitekerezo bidafite icyo bikungura uretse kukurundura. Yewe dawe haracyari kare kugira ngo nibagirwe. Nta kare ko gushaka kubaho. Wumvise? Ibibazo kuri iyi si ni inzitane. Bamwe barasuka amanota abandi basuka amarira. Bamwe bararya bagasagurira imbwa, abandi bakarya inkuna, bagakwitira abana kuryama. Hirya bashinyitse imikaka, bashinyitse amenyo. Yemwe mwiriwe. Wisuhuza imitima ahubwo ukiriza abo ngabo basuhuza. Mugiye kukira. Mwiriweho. Kamariza mwana wanjye, mwiriwe amahoro. Yego mwiriwe. Yego. Uracya ntaho muraho. Uraho Gasimba we. Ngaho ndaho ndarwana n'iminsi da. Uraho se nawe Mveju urakoma. Ndaho Mveju ya nyenyeri. Abandi bose baraho. Twara amahoro uretse ibyago twagize kandi turabifatanyije. Ndeko ndorere rwose ubu narinje kureba uko mumeze ko mugihumeka. Uraho nawe mwana wa. Muraho. Yego yego yego. Aha turaho uretse uyu mwana wanga kurya akaba agiye kuzahodoka. Hega na Mutabaruka uyu nuko. Nawe nta kirya da. Yewe igihe azasonzera azarya. Ntawe agahinda kishe kagira mubi nk'uyu nguyu usigaye agenza umutwe nkuru yuzi kandi atabuze ibyarya. Umva rero Mvejuru ndagushimiye cyane kubona uje kutureba. Namwe umvunnye amaguru pe. Ejo bundi ku cyumweru nari kuzaza kukwirebera. Ufitiye amagambo nateguye kukubwira. Ariko reka mbanze Kamare. Enda nkwitumire mwana wa enda. Nyarukubwire nyokuru utimuye kuri ibyo bintu uhita unzanira. Nyiragasasha mama. Nyaruka. Mutumye kuri ya nzoga wawe nyoherereje rega. Nahishimye pe. Nyatsa ko umenya nta mazi wamenye umuntu. Najyaga ngira inzoga da. Ngira amazi rwose. Umusore rero waje yikoreye. Nawe wambwiye ko ubanje guca hano mpita nza kukuramutsa. Nubundi usanze nayo narinje iwawe. Ariko yumva nuko nabanje kunyura ku rugo rw'umwana niyo nzira kunyura ku rugo rw'umwana. Birumvikana. Waca ku rugo nk'isuri se. Burya ni igitutsi. Abantu bakuru mu gihe tugezemo. Ubundi Mvejuru ndakumva. Ntukeke ko ari ukukwenderaho nkuboneye. Ngufitiye ijambo rikomeye. Nguteze amatwi w'intinjira rwose. Umva Mvejuru inshuti. Uri ba mwana wanjye. Twabanye neza kuva kera ndetse turanashyingirana. Hega na data burya bari baranywanye. Pe. Mpereza mwana. Hano nsuwa none da. Aka kanya uvuye nuko nuko. Akira abanza usome. Soma. Hehuse da. Angera ongera ushira kanya. Kugira ngo ntigize abakiri batoya ni nka batwebwe duterwa zivamo. Turasimbuka umugende duhirimamo. Biraryoshye da. Nuko mwana urakoze. Yego ariko sikomeza ndakumva. Yabanza wakira urwaga rwewe uzukuntu ruryoshye. Igihe barwengenda bise. Kanyuze inzira imwe. Barurukwiye nayo gurusurisha Agasimba. Naho ubundi amagambo yanjye ni make. Uko bizi twagize ibyago bidutunguye turabisangira. Nyamara kandi kubabara siko gupfa. Ikindi kandi wampaye umwana ngo abane n'uwanjye bombi bakaba bacu. Ni koko twese twarababaye uriya agize acyara twibereka. Ariko kandi akaje karemerwa ntibyatubuza gukomeza kubaho. None rero ukundu nkundire nkaba nagusabaga. Oya ntacyo wambura nanjye mfite rwose. Ntukanyagwe na nyenyeri. Nibyo rwose. Nkundira ngo ushumbushe maze mutabaze mpoza ku mutima musimbuze Mutabaruka bucura bw'abahungu banjye. Sinamuhitiramo icyo adashaka kitamunogeye kandi nanjye nuko. Nibyo koko. None rero nongeye kugusaba Kamariza. Nanjye ubwanjye ariko babarira w'indogo urabona umwanya wawe. Icyo nifuza nihirwe mu rugo rwanjye. Bankundiye bakabana byaba binogeye ndakakwanga. Ijambo ribi ryaba ryaraturutse hanze risesereza Kamariza sabye ko ryahanagurwa. Banjikabeho. Agahinda Mutabaruka wanjye azakamumara ndakaba icyorezo cya myamba. Aya mpure. Maze rero amagambo yanjye nyahiniye aha ngaha. Hasigaye nyakira ku buryo bwa kivandimwe nicyo ngusaba. Nibyo ariko n'inzoga yanaryoshye. Mpereza nsome. Maze rero Gasimba ndakumva amagambo yawe aranogeye rwose. Wongeye kungaragariza ubucuti bukatashe. Ni mu gihe rega none se ko twabaye. Maze mungize icyo ngusubiza nonaha ntabwo nashobora kubisobanura mu magambo. Ndumva nahuzagurika rwose sinsobanura icyo nifuza. Uzitonde rwose. Mwumva makubaho. Nanjye nguhaye kuramba. Ntugatsitaye. Maze rero aya magambo tuzasubiremo ndi kumwe n'abavandimwe n'inshuti tuyasangiye nabo. Bayumve kuko ari meza. Yewe angeze ku mutima. Ndakora. Angeze ku mutima. Kora. Ndagushimye mba ndoga mitari. Nibyo. Ndagushimye pe. Nahe nagushimye. Hega n'ubundi yaryoha. Hasuye mu nyenyeri wampaye inka. Hasigaye no guhana umwanya munsi da. Guhana umunsi. Babyeyi rero ntanjye mbasabye ijambo. Ntiturariguhaye mwana. Irya Kamariza ryo ndaryikuza. Amagambo muhanye aranogeye. Mbasabye ko mwemera ko kubana na Kamariza nta gahato kari. Ndamukunda rwose kuva na kera Mutabazi ataratekereza kumusaba. Sinahabaye rero nagiye kwiga mukuru wanjye aramwitwarira. Ariko ntabwo nagize agahinda. Ntabwo nagize icyari nk'abatindi kuko nabonaga nyine babana neza banezerewe. Nishimiraga rero kubona akunze afite ubuzima bwiza buzira amahwa. Nibyo byiza agasi. None rero mbijeje ko rwose amahwa yamuhanze nzayahandura. Nuko ndifuza kumutabara nkamuvuna agahinda afite nkakamumara rwose. Babyeyi rero ubwo mushyigikiye ndizeye kandi mbashimiye inkunga mu nteye. Kora mwana wanjye. Kora rwose. Murakoze rwose. Umugabo rwose. Ahubwo ndasoma uvuze neza pe. Avuze ijambo ry'abantu. Uri akagabo ndagushimye. Ndetse uhaye sine izakamirwa Kamariza azongera. Murakoze rwose mbashimiye ubwatsi rwose. Maze rero Gasimba murakoze ndabashimye. Ngusabye cyakora cy'umunsi wo kunonosora aya magambo. Numvise aryoshye rwose. Ndumva Kamariza ari wowe wadufasha. Ntacyo bivugaho mwana we. Mumbabarire ndumva ntacyo nashobora kuvuga. Gusa mbashimiye urwo rukundo mumfurebye. Umutima wanjye ukarushaho kubona ihumure. Mbasabye igihe cyo kwibaza cyakora icyo nzisubiza nzakibabwira. Murakoze kandi. Mbejo ndakumva rwose. Ubwo nibyo abana nibo bazadutegeka da. Ubundi nibyo urebye. Ndamwena tujya kwirebera ka gakecuru kiwanjye. Ega nushaka kurare turare tuganira ntaribi. Ariko Gasimba mpinga zimara gusasira gusinziriza kubugira. Amashengo yawe rwose muzasaza. Kubugira ibihozo. Nubwo ashaje bwose ariko ashaje neza ko musaza nyeze ukamumbatiye nta kimukanga. Nubi ikibazo ashaje arakabure cyane. Abashengo ya Gasimba bazasaza rwose. Nimusigarane. Ngaho musigare muganira. Natwe tukabaza mu kanya tuje guherekeza uwo musaza. Nibyo. Ega data yatwawe. Urataka mama. Kariya gakecuru kazinze ubunyukwe none ngo ni keza. Ariko na ngusanze nyina ashaje avuga ngo inkwano zase zapfuye ubusa. Ariko we nawe kuruta ubwiza. Urashaka iki ngo nyiguhera? Ndagusaba kunkunda. Bitihise ureke igihe ngukundi. Nta karimo ariko. Si byose. Nawe uzagera aho wemere ko nkogana inyanja y'urukundo gusa agasimu. Nzategura ku nkombe tuzamuka tugana imbuto z'ubwoko bwose nzikugaburire maze uzanshimira ungurure ko tubana kure y'umuhengeri n'umuvumba bizambye imibereho y'abantu. Ntacyo ngusubiza ubu ngubu. Ibitekerezo mfite ni byinshi. Oya ibyo ugomba kubyikuramo ukareba icy'ingenzi. Ni byinshi kandi ni uruvange rw'inzitane. Simbona neza icyo nifuza. Ntacyo nkubajije igihe uzashakira uzasubiza. Sibyo? Kandi uzasanga ngutegereje. Ariko kuki ukomeza kubabara kandi uri umwangange? Reka kubangikanya ipfunwe n'agahinda maze ufuture icyo ushaka. Ndakunda rero. Wituragurwa nk'ukanzwe kandi ufite abaguhumuriza. Muri iruhande wigira ubwoba. Rwose ambwira ahubwo mponga icyo ushaka ariko ukunda umwenyura ukubita agatwenge. Icyo nifuza ni ikiruhuko ku mutima. Nkabasha gusoma ibitekerezo bindimo bisa n'inzozi, ubundi bigasa n'impamo. Ibyo ugomba kubyikuramo byose ariko. Nkaberwa kwifuturira icyo ubuzima bunzigiye. Ikintera inkeke ihetse intimba ni amagambo yasize ambwiye. Reka igomba kuyikuramo. Agasa n'unziritse ku katsi. Ngo nyizere unkunde. Ntawe nzaha agahenge mbonye akureshya. Urumva? Reka ibyo ngibyo ko yavuze se ari muzima. Umva. Niyo yaba afite agatuza, agatumbi kanjye kazamuhenera, umuzimu wanjye uzamuzonga. Reka ibyo no kubyikora mu muzimu se muzimu. Buryo wapfuye aba yagiye. Uretse n'ibyo kandi njye ntacyo ngomba gutinya kuko uri uwanjye naragukunze. Icyo ntazi nuko aya magambo yavuze ari jye biturutseho. Mutabazi yahoraga afite ubwoba ahubwo ko nzagutwara kuko yarazi neza ko yakuntwaye. Urumva? Rwose nicyo cyamuteraga umutima uhagaze. Wigira ubwoba rwose. Nkundira ngufate akaboko ngutize imbaraga maze tugane inzira y'ihirwe. Erega iby'isi biraturemerera tutabyikoreye. Ntabwo byoroshye mba nkuroga. Oya, ibikuremereye nzabikwakira, upfa kunyemerera gusa. Aha, nakubwira iki? Ubwo rero. Yewe ndumva ndushye, ndashaka kubona agahenge. Urakoze cyane rwose, umpaye icyizere cyiza. Erega n'ubundi burya ngo uruyuzi rujya kwera rubanza ubututu. Iyo rero rutayanze ubututu burya rwose ngo ntiruba ruteze no kwera amadegede. Utangiye guca imigani se kandi. Ayo makuru arumva ntabwo yirirwa baza. Amagambo umbwiye ni meza rwose kandi ampaye icyizere kinini. None rero ngusabye umunsi tuzabwirira ababyeyi bakadusubirira muri ya magambo meza. Ko ntacyo uvuga se? Nzakubwira. Oya, ugomba kumbwira vuba. Ngiye kubyiga nshyizeho umwete. Ntiwivune umutima cyane ariko ejo rwose nzagaruka kugutaramira. Nunkundira kandi nzakumara irungu. Nzagusiga amarasha ahumura nk'ububane ngo umbanire neza nkubera umukunzi. Nzaguhunda amasimba asaga ibisage byawe bisezeye neza bigasa n'umusereko. Ngo tugende duhuje intambwe kandi ibitekerezo bihure. Nongeye kandi kugusezeranya kugutabara. Niba ari uwagututse nzamucyaha, uwakuvuze nabi bamukoronge. Wibabara agahinda gasigaye hirya, maze uze hino nkumare intimba. Urumva? Rwose uze hino nkumare intimba igihe cyose ufite agahinda. Ndabona utangiye no kumwenyura, komeza wibagirwa inzozi mburota. Yewe simbizi. Oya rwose ugomba kubyikuramo. Reba ibyiza biguteguriye wibagirwa iminsi mibi z'imfura, ahubwo urangamira iriba ry'umucyo bari ry'udushoka kuvoma umuneza, twakindikije umunezero maze ibyishimo bivanze n'amahirwe bishora imizi idakuka mu buzima bwacu. Hahirwa abafite amaso abona ibyiza isi dukinga kandi bituri hafi. Kuko barushaho kwihangana ntibihebe, bagakomeza ibirenge bajya imbere. Oya nawe rwose ibyo kwiba ugomba kubyikuramo. Nikuye. Ndakumva Kamari. Cyo nkubaza uransubiza ntumbeshya. Nta soni ko kumbaza icyo kibazo. Mbwira ko nkunda. Ubu se koko uragira ngo nkugire nte? Amagambo yose nakubwiye koko urabona ko ntayakuye ku mutima? Oya, cyo ngusobanuza ni iki? Kandi ubanza ubyibazeho uzambwira uko ubyumva. Urumva? Nikoye. Urukundo mfitiye ni urukundo nyarwo cyangwa ni ukugira ngo mpoze amarira? Mbega ikibazo. Kugeza ubu koko uracyashidikanya? Kuki koko udashobora kunyizera? Ibyo bibazo ucuri kucurura koko urabona ko bizakugeza kuki? Icyo nitsitsaho ni iki? Mukuru wawe amaze gupfa, ibyabaye urabizi. Ndabizi. Ntubizi se? Ndabizi rwose. Ibyavuzwe urabizi. Iby'amagambo byo ugomba kubyihorera. Umushingwe kazi banyita igikenya gitsembe imiryango n'ibindi n'ibindi mbese. Ibyo ndabizi ariko ku isi ntawe utavugwa. Babarira. None se wowe ntufite ubwoba bw'uko abantu bazakubambisha amagambo kuko wemeye gutwara umupfakazi? Amagambo usavuze iki? Ndetse bigeretseho w'igikenya. Ibyo rwose umurago ugomba kubyikuramo. Ibyo abantu bavuga ntacyo bimaze. Igisubizo umbwira nicyo nizera. Kandi ndifuza kumbwiza ukuri. Erega uretse n'ibyo urumva? Ibyo bavuga byose kuri jye ntacyo bimbwiye, urumva? Niba ngukunze, ibyo bavuga, ibyo abantu bavuga bica inyuma y'amatwi. Ntibigomba rero kubogeka imyifatire yanjye no kwitwara kwanjye. Urumva? Uruvugo ruvuna uruvugo uruvugwa yigaramiye. Niba utarubizi. Ikindi kandi. Urumva? Basetse ntibigomba kumbabaza kuko amenyo mabi aseka nyirayo. Urumva? Izo mpondabonwa se yewe. Izo mpondabonwa nta nshuti yanjye izaba irimo. Urumva? Kuko yivuze nabi yabingaye gutyo nkaba ntaye ishema kamere muntu. Urumva? Nkibaza rero igituma nsebye. Nawe utari inshuti se namubwira iki? Azangira ate se? Muhaye rugari rwose agaragaza ubugwari bwe. Atwikiriza abunzurunwa gusa asebye abandi. Yewe uranduhuye ku buryo butangaje. Ntacyo nabona mvuga. Naho ibyo ngibyo wakomeje kuvuga ngo byo gukenyuka. Rwose ntacyo bimbwiye giwe, ntuzongere no kubirota mu nzozi, urumva? Niba ari byo bikomeza gutuma ushidikanya, waba uri umwana cyane rwose utibaza, kandi nanjye naguseka. Bananze gukomeza kwitwa. Oya, kandi mpfuye nkuzize nta gahinda, uretse ko naba nguhemukiye gusa. Naho ubundi aho kwicwa na mugiga cyangwa na macinyamyambi n'ibindi birwara bikindura, natabara kubw'urukundo byibuze umuzimu wanjye yazajya azimurirwa amabanga ya babiri bahanye imitima yabo, maze bakayibangamo urugata rw'urukundo rudakuka. Urumva? Kamariza mukundwa. Ndumva mukunzi. Amaho y'iminsi ahandurwa n'umukunzi, ntabwo bizi se? Ndabizi. Rwose ugomba kumbwira icyo ushaka n'icyo wifuza. Yewe. Ndashaka kubaho nta kindi. Nizi imbaraga ndashaka kumfasha. Rwose ntacyo uzamburana nkiriho. Ni wowe ntezeho amizero. Ni wowe ntegeye ibiganza, ni wowe mukiro wanjye, mbese ni wowe ntuye ibibazo byanjye byose. Rwose ndahari, humeka ituze. Urumva? Humura rwose. Ngutegeye yombi ngunguwe mu gituza kugira ngo utuze guturagurwa. Uzaza untura ibitekerezo byawe, uzaza unsumire wikanze, uzaza unyiyambaza usitaye, uzaza untura umubabaro, uzaza unsatiriza urukundo, uzaza unsekera wizihiwe, uzaza untura umunezero, uzaza unshaka icyizere. Kamari, ndakumva. Umubiri wanjye ufite urukongi, ubwenge bwanjye na roho birahimbawe, umutima wanjye uragukunda. Urumva? Urugo nujuje n'urwawe, ibintu ntunze byose ndabikugabiye. Urumva? Yewe ndishimye cyane kuko kandi ndakwizeye. Ubamaho mpanda rwose ndumva akabanuka, ahari numfasha azashira. Wishidikanya rwose izere, ayo maho yose nzayahandura. Urumva? Tumva. Kamari. Karame. Ndakwinginze kunda unkundire ko ngukunda, kandi rwose unkunde nawe. Nanjye ndagukunda. Nta kintu cyiza nko kugira umukunzi. Wandibwo. Nta gitambutse inshuti nyanshuti, kuko igukura mu mva y'ubwigunge n'ubwihebe. Urumva? Mutabaro. Ni koko gusa y'ubuzima iva ku mukunzi shenge we. Nyahaha. Iva ku mukunzi.